Ndarya ndambara inzu yishyurwa ufite iki kibazo. Umva kuraje. Gusa nyirenge ntago nzaciceka cyangwa ntuze ndiye kubwira ikibi nkikubonaho. Amanyanga. Nigeze gatoya. Ndashaka kukwihanangiriza ikintu. Sungiye se nayo ngiye nange ajye ngiye kukubuza. Abavandimwe babiri. Amanyanga. Nge nakoze iki? Nakoze iki? Ugira amanyanga. Sungiye se nayo ngiye nange ajye ngiye kukubuza. Nakoze iki? Ni ibiki sinye nakoze? Suku wa murezi w'ejundi. Nkuko yambasaka ibintu. Wari urimo. Usakuza uvuga ngo Judah. Umva ukuntu utari no kuvuga amazina ya kera. Ntujye kundaburiza. None se ibyo birakureba wowe. Kuko ari ibyanjye ngiye ko nshaka kwiyunga n'Imana yanjye. Ngo ukaba waranangira umutima udashaka kuzasaba n'imbabazi. Iko washatse kwica umuntu washatse kwica umuntu wagerageje kwica umuntu nuko nabaye umunyabwenge wabaye umunyabwenge gute ibintu nkata bisibanga piti urashaka kundaburiza wowe umva yanyegereye nange guhaha umbwire story kuragenze nari ngiye guhaha turahura turakuruke mfite ambaraje ukubyumva mvuga ndakumva arambaza ngo hari nshaka kubaza n'ufise Joshua yavuga ngasaba ibintu by'imbabazi yavuga izina Jodari cyane kandi karabaye noneho turakwana mu gikunda buri ku bintu byo gutukana kuki kukunda gutukana mbabarira uzi ko namubwiye ndetse mbwira ko wakoze akisida ukagonga Jodari n'umwe w'umukristo musenga nganone ibaze nk'ibyo bibi akundi bigufata iminota yawe kugira ngo uhite utekereza ibintu by'ibinyuma nk'ibyo ngibyo ngewe ngonga urabizi neza ko ntinya gutwara n'igare nabwo narizi neza wazanyiza ukashimira ngo nagukije nakije n'umuryango ngo utangiye kunyita umusazi namubwiye ati umwana wanjye waramugonze umwana wanjye ari muri koma urumva kutajyayo no kwa muganga ko bakurakariye umva umbwire ibintu byo kubeshya ngo se ninde uri kumpamagara ya telefone se yawe umva umbwire ibintu byo kubeshya rwose Eric ntabwo nyibikeneye ariko ibyo nkubwiye ubiha agaciro cyangwa agaciro ubihaye mbiha agaciro gute se kandi uri muntu akundi ko wamugunze umwana w'abandi ayo muri koma cyane nabati afite amahugu cyo ko bafite mituri nuko nyine ubundi usanzwe uri umunyabyaha wowe ariko tuvugisha ukuri ubundi uri nk'umukristo wari uzi ko akanwa k'umukristo karimo ubumwe nk'ibyo byose iyo uzi ko uri umukristo bishobora ko byari no kuzambaho ugasanga koko umwunzi n'umwunzi umuntu nyine waramukunze wagiye witondera amagambo uvuga wa muntu inkuru iza ivuga ngo witondera amagambo uvuga ko wagonze umuntu wagonze akana bita Jordan urumva ntabwo uzi neza ko umwana uri kuvuga ari umwana wa mukuru wagonze umwana w'abandi ari muri koma niko inkuru ivuga niko namubwiye mfashize warankoshonye gute se umva warankoshonye uzi ko bose yamumagaye akambwira nabi ebitenye na uri kuvuga ibyo n'akazi nyine eh ngura mwana ngo namukunze ngo ibiki urumva ngo cyangwa ngo mumereze twivuganire ati ngo yabonye akandi kazi niko na kudefense sera nyine kutamuneje urumva rero kubikora namubwiye nyine ko wabonye akandi kazi ngo gute eh uko twari twavanye ko nzamuha amafaranga afatika ese ibyo nibirenze ahantu hose hari ahantu henshi cyane ko batanga amafaranga afatika nyine yari yakwishimiye icyo utumvaze kereka niba ari ibyo nayo by'akazi byo ntabwo yari akwiye kwisaza yarishashije ngo ibiki n'ibiki ngo mumbe tuvugane abate oya ntabwo byakunda n'ubundi yabonye akandi kazi anyway hagati aho nta kintu ufite yari kubwira ngo nyine nigeze kumusaba ibyo ndani ngo aze kunsura arambwira ngo nzakubwire bitwaye iki ko yaza kunsura se hari umumere mu rupangu afite abana basa na Jordan neza rero yansabye ko namuzana akamureba si njyewe numvaga nta kibazo mbimubwira arambwira ati reka ngo uzabibwire Dorcas nta kibazo rwose umwana kuza kugusura ukamusubiza mu rugo cyane rwose ndumva nta kibazo ibyo byari byanshanze nkibaza gute fiye yabyanga ni ukuvuga ngo wowe wari wamusabye ngo ajye kugusura arabyanga
ngo ni ngo ngomba kwanda kubikubaza nubwo bikaze nese kuki ata mutajyanya ahubwo ngo mujyane muri batatu aje kandi umva ndi kukubwira ko ari yabyanze ngo nukubanza kukubaza umwana kuza kugusura byonyine akahita agaruka nkamwitwarira ndetse nkanamwigarurira umva nta kibazo kirimo rwose ahingize ngo nawe uramera nka igiza cyashakira cyose usagire ndumufate ahingize ngo nawe uramera nka fiye uko numvaga niba twaravuze ko umwana tugomba kumurera twese nyine fiye mba namubwiye ko umwana tutagomba kuva sibyo agomba kumurinda kuzerera nyine bura nibwo ko bayagize kuze wangise nabo bari kuzerera ahubwo fiye akomeza ibintu da erega umva nta mba namutokinze byatari nawe urakabyereka nawe ugenda ukamubika mu bwoba abana babahungu urabazi ariko nakubonye wawe adakunda kuzerera guki abonye uburyo ajya kuzerera yahagenda nuko mba namukanira he ubwo nyine nzaza kumutwara kandi njye nze gushaka umunsi nzaba ndi mu rugo neza ndi free ngaze kumureba reka nta kibazo umwana kuza kugusura nta kibazo kiri mu rugo ubwo nyine yari yumva yarabyanze cyane batuse haba harimo ikihe kibazo ra bayafashe ibintu bakabigira bibi nyine ubwo wazanye ntimuganirize mubwire naho ngira ngo nange nahite mubwira direct ngo abyumve n'ubundi nzagende mbimubwire nyine mubwire nyine ko wabyemeye ko yaza kunsura naho abyumva aramuzi nawe n'umufunga muto ujyana none n'ubu wagenda ukamufata ukamubwira ko nemeye nta kibazo ubu ngusa na TV nkaza kumutwara nko ku manywa ndi bwirwe mu rugo ndi bumutekere nkamukora buri kimwe cyose mukirirwa na mbese cyane rwose undi nka nimugora nkamugarura aywe ndumva nacyo bitwaye pe kurera abisigaye n'ibyawe uzagenda umubwire nawe ndabizuzwe ntago wamubwira ngo utaha gusumba bishoboka numva nafata umwana nkamuheza wenyine uzi n'ibibazo turimo nkamuherekeza nta kibazo nkamuherekeza nkahamugeza nkongera nkitahira nta kibazo kirimo si wumva ahubwo nyine nzi ko wamubujije ubwo nibwo byari byancanze nyine ikintu namubujije ni ukumureka akagenda wenyine sibyo cyangwa kuzirira naho ibyo ngibyo numva nta kibazo kirimo hagati hose wumeze ute bimeze neza nyine nk'ibisanzwe kubona ariko utangiye kumera neza nanone da nibyo se wabyibushye wasanga ari ya mayoneze mutabaza yarutse yirirwaga mpereza none se ntabwo wabasha kuyigurira cyane uko uri utabyitaye yarayimatirizaga ngo ashaka ko mbyibuha kandi urabizi ngiye simbikunda uya ngo ushaka kubyibuha ngo umunsi wambaye igitenge kikakubera ese sibyo ibitenge sibyo nibyo shasaba nyine ngo nzashaka umunsi ako mujye muri gukomeza ibintu ibihe bintu se yewe mwabikomeje ibintu byose njye mba nabyoroheje cyane ahubwo uvuga ngo fi ako ni njye wamufasha amaraso ntabwo wamurenganya oya fi yashyiramo naka ariko agakabyo gakabyo ibintu akabya intambara turamumenyera ariko muramumenyera iyo fi naramumenyereye ijana ku ijana sawa nyine ubwo no gushaka umunsi nkasaza kumureba ariko nawe ugenda umuganirize ariko sinumva ibyo uri kumva ngo umuganirize yego kwakuzwa urambwiye avuga nta makuru ufite Ameri tuba tuburanye ubundi wari mu biro wari ugiye mu bike muri iyi minsi nakoze amasengesho menshi hazamo n'utundi tubazo dukeya nyine ntabwo nabonekaga cyane ariko sinzi ibintu uri kurya wabyibushye wabyibushye cyane Mana ishimwe ko usanze wamupagana adahari aho hari mbereke nawe rwose ntabwo se wigeze umubona ntabwo se uriya musaza mbonye wicaye hari hanze ko ntamuzi mupfana iki ni inde ni uwe uriya nyine ni onkara yaranteye anirana n'ibihumbi n'amamiliyoni y'amadayimoni twageze gutya tubona uriya musaza araje na onkere wanjye buriya avukana na papa papa nk'uko ubizi naramukubwiye ntabwo akiri kuri ino si yaratabarutse
ashe yaraje muri gahunda yuko aje kutugabanya amasambu sogokuru nyine yari yamuhereje ubushize urabizi ko nakubwiye kubya sogokuru sogokuru wacu yaraje ayoberwa anasubirayo ahita amwohereza nyine amuri umuntu wa papa yese amwohereza umva ngo ati we nanga ari umusaza cyane reka ze yaba akiyibuka aza tutabizi kuko yarasanzwe azi hano tujye kubona tubona ikintu twakoze ni iki twese duhisha ndakora abizi ko afite ikibazo cyo mu mutwe Dominic ntawe ari ibibazo rero nari ndimo ni ibihe ndakubwira ngo byageze aho ngaho nanjye ntangira kubeshya ndake turamufungira tukamugira ku munwa agakururana atangira kwikoroza atangira kutubaza Dominic ari hehe ko Dominic ari we muntu mukuru wanyu kandi ngomba kubagabanya ibipapuro yari yazanye nyine twagombaga gusinya kugira ngo ubona asinyire igisambuye agasambu nyine tutambwe ati Dominic akora mu ntara ntangira kubeshya ibyo byose niwe wabyikururi kuki wabeshyaga kandi uzi ko kubeshya ari icyaha ariko narasinze nize kuki utambwe ngo ufashe gusenga narasinze nsabimana imbabazi nanjye ndimo ndashaka inzira zose kugira ngo bintu bive dutegure amasengesho ibi nakuze ibintu bitari byiza nabwo ati ibintu bitari byiza ku buryo nkungu aramusenje ntakikoroza abavandimwe babi abavandimwe babi umwana muto mufata nabi nimuziko gato gakura abavandimwe babi